Yo mama, ayiwe mwana wa mama. Mwana wa nari narakuze. Byakugendekeye gute? Byagenze ute mwana wa? Ni ibiki byakubayeho koko? Nari ngiye gutanga amatangazo kuri polisi. Gusa koko ibi ni ibiki? Mama, nahise umeze ute wowe? Nari ndaho nyine, nari nkikubaririza amakuru, ariko nari ndi kugushakisha. Nubwo nari ntarabona papa wawe, ariko nawe nari ndi kugushaka. Nahuye na Mudugudu. Mudugudu arambwira ngo papa arashinjwa kuba yarishe Safari. Oya, ntabwo yabikora. Mama nyine. Ntabwo yabikora. Mama yarabikoze. Oya. Yarabikoze, byaranarangiye. Njyewe nari nzi ko papa wari we wapfuye. Yarafunze, ubwo bamukatiye burundu situbizi. Ariko mana yanjye. Bashobora kuba baramukatiye burundu cyangwa bataramukatiye. None se Soni, ko imyenda wagiye wambaye uvuye mu rugo, ko atari ko ugarutse wambaye, byagenze gute? Nyine Mudugudu baramuhamagaye mu nama, ahita agenda igitaraganya, ngiye amfata ku ngufu nyine. Ariko mana ishobora byose. None bagufashe ku ngufu? Mama. Ariko mbega ibibazo mana yanjye. Umuntu agira ibibazo bikaza bikabura uruhurirane. Bagufashe ku ngufu? Mana ishobora. Mama nyine, nanjye nisanze kwa muganga, nsanga banyambitse, barambwira ngo basanze nambaye ubusa. Nyine. None se abagufashe ku ngufu umwana ubu nzababwirwa n'iki koko? Mwana, none se wabamenya? Nanjye urumva narisanze kwa muganga, nsanga nambaye gutya nyine, baransobanurira, kubyakira birananira nyine, nibwo nabonye. Ese mwana, abaganga barebye ko nta burwayi ufite? Oya. Nta n'inda waba ufite? Oya mama. Mbega imibabaro! Se papa we nubwo afunze, umbwiye ko afunze, iyi nkuru azayumva gute koko? Mama, ihangane, ibyo byararangiye, nanjye nariyakiriye. Nese kubera icyo utatabaje ngo abaturage bagutabare? Mama, urumva nanjye ukuntu mbitekereza, urumva ni nkaho nari nagiye muri kumwe, ko nanjye barabimbwiye uko nyine byagenze, ubuzima Ariko bwanjye Mana bwarangiritse. Mama, ceceka, byihorere, ese Mwana, ngwino tujye mu rugo. N'ubundi ndajya kuri polisi, ntabwo nabyihanganira we. Mwana, wowe n'ibibazo bingana gutya. Mwana we, agahinda gashira kandi aribagara koko. Chéri, Oui. wakoze. Ahubwo ngwino mu cyumba ubanze wambare. Ahubwo ndumva nashaka no kwiryamira. Yego. Chéri, hano hantu ni sawa. Ahera. Ndumva na Urakoze kuba wubahirije amasezerano yanjye. Ndumva niyo wambwira ati iberemo hano udasohoka. No kurya ukajya unabinzanira hano. Hameze neza cyane. Okay. Nanjye nabikunze. Ese shira wamfunga se? Nanone kandi? Eh, Se si ushonje ahubwo? Sha, ntabwo ari cyane, urambwira ariko mfumbata basi. Sha, wapfumbata. Ah. Reka nkwipfumbatire neza noneho. Chéri, mureba se ahubwo. Sha, uriya mu kanya biriya bintu unkoreye ni sawa. Biriya bintu ni sawa, buriya ntabwo uzi ukuntu nari nishimye. Bose babyumvisha ute? Byacishije. Cyane. Ngaho ngaho, jya undebera, jya undebera. Ubu Cedric ntiyanze gufata phone yanjye, kandi ubu iyo mba ntamuhaye amafaranga akinyeneyeho serivisi yari kuyifata. Ariko umva hano siwe. Ese ubundi umuntu umwe w'umusore akodesha inzu ingana gutya ngo bitagenda gute? Umva ngiye kuhaguma paka igihe ari buzire, ari amafaranga ya meri agomba kuyansubiza, Turaserera natayama. Ubu se 30,000 arabona nabikurahe? Reka nze ngumaho. Nta kundi reka mutegereze. Sha icyonzi cyo dushobora kuza guserera. Ubundi buriya bintu byambayeho gute kumwizera nkahita amuhereza amafaranga y'abandi? Ako se ubu ngubu ubundi ko ntakireka ntegereze ko buriya ubundi biriya bintu nakoze mu minsi ishize. Sheri wanjye ari mwiza kurusha umukobwa dusigaye dukundana. Ako se gahunda y'Imana umuntu yahindura gute? Reka nkomeze ntegereze nyine, nta kundi icyo Imana yavuze. My eye want to see you, my nose want to keep hearing your smell, my ears wanna keep hearing your voice. I keep think of you every day, girl. When I see you, my heart beats too fast. But I try to hide it, but I miss you, but I miss you. Yes, you left it, but I know you will come back. We hug you, then my heart take a break. Oh, but nowhere you heaven my love. But nowhere you heaven my heart. I think of you. How do you feel? I think of you. How do you feel? How do you feel? How are you do? Ariko mana yanjye, Kigali yanyakiriye nabi. Kubona nza bwa mbere nkiba inkono z'abandi inzara yanyishe bakenda kumpitana, nkaba narakurikijeho no kwiba imyenda ya safari koko. Gusa nagiye mu kazi k'ubupfumu. Kari akazi k'ubupfumu ntago nzigera ko nkareka, kubera yuko n'ubundi ko kampa amafaranga ntago njye nakareka pe, ko karanezeza. Mba numva iyo hari umuntu nibuka rimwe naba naratumye ihene, uriya muntu namutumye ihene ariko naramuka atayize, n'uriya muti namuhaye nkumva ngo ntiwakoze. Sinzi noneho ukuntu bizangendekera, ariko iriya hene natayize biriya bintu bizambera ikibazo gikomeye cyane. Gusa ikintu nibuka cyo ni kimwe, ni uko mfite impano yo kuririmba. Do your friends tell me you like to sing my song? That's make me fun now. I will still to sing it very well for you, babe. But I'm away for you. I wish to be happy holiday. But I wish you come to me no die to tell you how I feel, oh, how I feel, oh, how I feel, how I feel. Everything you want, I wanna give to you. Everything. Everything you got, you never see. I wanna show you my love. Everything you got, you never see. I wanna show you my love. I wanna show you my love. My dear, you don't want in a million. So already no single day passes with me. Without you, my world is complete. Tell me what you see in my eyes. Oh. Would you be my girlfriend? My dear, you don't want in a million. So already no single day passes with me. Think of you. Tell me what you see in my eyes. Oh. Would you be my girlfriend? Eh? Ese wowe uteye ituruka hehe kandi? Kiranyemera. Ese waba uzi utazagishatse studio ukajya kuririmba? Nabuze umuntu wamfasha, nabuze uburyo nateza imbere impano yanjye. Nese ubu nta kantu waba ufite basi ngo ungirire neza, ko numva ameze nabi, ndumva ameze fu? Akantu. Okay, sawa, urakoze, Imana iguhe umugisha kandi. Nk'abanzi biki n'akajana nari nifitiye na sevingi ndi kwiga, none na kariya kajya hi gafite ijwi ryiza, zashaka umuntu amutera inkunga, ariko ni umukene pe, sinakarindazi. Ubundi chéri mushya, ubundi wajyayo nkamureba yarahandangije, siko ngiye kujyayo, ariko reka mbanze nikuremo iki gishati ngende nambaye akantu kameze neza. Kankuremo iki gishati rwose, ntabwo byaba ari sawa. Agure n'inkweto. Kavumba bari danje kandi sinshaka anyuzamo ijisho, simfite n'agasahara, ndumva mfite n'agasaha nagoswe, ngende meze neza. Tayari noneho ubu ngubu henga nze ngende, nta n'ibyo kongera kwicara, reka nze ndebe iki gishati ahantu gishyira. Sindi kuyambara nabi, siko wagira ngo ntago ari iyanjye. Tayari ya nze hano mu nzu ya Cedric, ncishe munsi y'urugi no shati ndaza kuyifata ningaruka, banze njye kureba chéri mu gihe ntabwo nakomeza gutegereza uno mwanya wose. Izuba riri hano hanze rero ryarimenye nabi, siko nagendaga nkumva neza neza ndi gusubira inyuma kubera izuba rihari rirakaze. Ariko reka mbanze nkwakire, wananiwe pe. Aho ngiriye neza kuko ubu mubwira uko izuba riravuba pe. Igihe wambwiriye ngo uraje nta hantu waciye. Oya, nta. Si ibyo ko nabanje guhura na wa muhungu hariya hirya akaninzaho gakenya. Yego, ngaho uryoherwa rero. Agiye kuzana agakeke. Nari nabitekereje ko izuba riri bukuzengereza uri bugere hano, izuba ryakwishe. Nkuko kuta. Njye nagutegereje utindaho kandi ntabwo njya nicara numva ufite ikibazo mu nda. Mvuga agakeke kameze. Nzi ko zimeze neza, niyo mpamvu nazigutegura. Ndaguca amande. Ndaguca amande. Ya muca amande chéri. Nta muntu wajya gukora kiyasi ngo ahita atereka. Reka reka reka. Nuko. Ega ji wewe. Erega ndagukunda. Mba nakwiteguye. Aka kaji ni sawa. Karengetse neza neza. Ntabwo naguhangika. Chéri, nari ndamutseho gato, reka ngere nsubireyo, ahubwo buriya turiya dufaranga naguhaye urebe ukuntu ushaka ikintu dukoza. 30,000 byose? Iyo nabonye agafaranga narya n'ukuntu njya mbasha gushimisha umukunzi. Ahubwo reka ndebe ukuntu ngenda, ariko uramvunaguye. Ihangane. Umugongo. Tayari ubu ndagiye. Cedric ubwo ndaza mwishyuza amafaranga yanjye n'ishati yanjye nizere ko ifite umutekano. Se nyure ruguru nyure hepfo, ariko reka nciye ya ruguru niho hafi.